Maître Gisagara ndabashuhuje aho muherereye mu mujyi wa Paris mu Bufaransa. Nkaba mbashimiye nanone kandi kuba mwemeye ubutumire bwanjye kugira ngo tuganire kuri ku kazi mugiye gutangira katoroshye ariko k'ingenzi aho mu Bufaransa, kwiburana rya Laurent Bukibaruta ukekwaho uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, aho yahoze ari na prefe wa prefectura yitwaga prefectura Gikongoro, akaba yarayiyoboye muri iyo myaka. Haravugwa rero urubanza aregwamo ruzaburanishwa mu rukiko rw'i Paris, Cour d'assises de Paris mu Bufaransa, kuva tariki ya 9 Gicurasi kugeza ku ya 2 Nyakanga 2022. Ibi impamvu ushaka kubigarukaho ni uko mu minsi ishize umwebwe ubwanyu Gisagara mwanditse kuri Twitter mugira muti la France ne peut pas demeurer un havre de paix pour présumés génocidaires. Une nouvelle bataille vient d'être gagnée, mais le combat continue. Murongera muti la CRF, la communauté rwandaise de France, prendra toute sa place pour demander que justice soit rendue. Rendez-vous à la Cour d'assises de Paris le 9 mai 2022. Ahangaha mwashaka kuvuga iki? Mu Kinyarwanda wenda umuntu yavuga yuko mwahamagariye mu butumwa mwavuze ko mwishimiye mwebwe na communauté rwandaise de France mwishimiye kwakira amakuru ko Bukibaruta Laurent wahoze ari prefe wa Gikongoro ukekwaho uruhare muri jenoside azaburanishwa n'urukiko rw'i Paris ku wa 9 Gicurasi 2022. Urugamba rurakomeje nuko mwavuze mu Kinyarwanda. Nagira ngo dusobanurire mu buryo bugufi cyangwa burambuye Maître icyo bivuze. Murakoze Karerima kuntumira. Ubundi kuri ubwo butumwa icyo nashaka kuvuga harimo ibintu nka 2 cyangwa 3. Ikintu cya mbere nashaka kuvuga ni ukwishimira yuko noneho Bukibaruta nta yindi nzitizi kiriho agiye kuburanishwa n'urukiko Cour d'assises, ari byo umuntu yakwita urukiko mpanabyaha ruranisha ibyaha bikomeye rwo mu mujyi wa Paris, nk'uko n'abandi bantu batatu baburanishwe kugera kuri uyu munota. Kikaba rero cyari ikintu cyo kwishimira kubera ko ubu ngubu itariki yashyizweho biragaragara nta yindi nzitizi isigaye, azaburanishwa. Bikaba rero ari inzira ndende kubera yuko hamaze imyaka myinshi akurikiranywe, akaba yarakoze uko ashoboye kose kugira ngo kuburanishwa kwe kutagerwaho, kugira ngo enquête zarangiye mu 2018. Kuva icyo gihe arajurira, amaze kujurira ajya mu rukiko rusesa imanza, akora inzitizi zose amategeko yamwemereraga arazikora kugira ngo ataburanishwa. Ubu rero ibyo byose byararangiye, itariki yashyizweho, niyo mpamvu navuze reka tubyishimire ibyo ngibyo kubera yuko inzitizi zavuyeho, noneho agiye kwitaba urukiko ubutabera bukora akazi kabo. Icyo cyari icya mbere, niyo message ya mbere iri. Message ya kabiri kwari ukuvuga ko Ubufaransa, nk'uko mubyibukije mu kanya, navuga ni Ubufaransa ntabwo buzakomeza kuba paradiso, havre de paix, ahantu abantu bakurikiranyweho ibyaha baba barakoze muri jenoside bazicara ngo bagende ngo batere agati ku ryinyo ngo bicare iyo ngiyo ngo bumve bibereho ubuzima bwiza. Icyo twacyumva ko kuri twebwe ndabona ari intangiriro y'uko ibyo bigiye kurangira. Byabaye imyaka myinshi, imyaka 27 jenoside ibayeho, abantu benshi bakurikiranyweho ibyaha baba barayigizemo baba mu Bufaransa. Ngira ngo hari inyandiko nyinshi zasohotse, hari amaraporo menshi yasohotse agaragaza ko abo bantu Ubufaransa bwabakiriye ukabafata neza, ariko ko ibyo bintu bigenda bihinduka. Ubu rero nkaba mbona icyo ngicyo ari indi bataille, bwo navuze ngo ni bataille vient d'être gagnée, ariko intambara ntabwo irarangira. Ni indi ntambwe numva duteye kugira ngo icyo kintu cyo kuvuga ko Ubufaransa ariyo paradiso yabo birimo bigenda birangira. Iyo message ya kabiri. Message ya gatatu rero niyo kuvuga ko communauté rwandaise de France nk'abanyarwanda, umuryango w'abanyarwanda batuye mu Bufaransa, communauté rwandaise de France
ukaba ari umwe mu miryango ikora ku buryo abantu bahungiye mu Bufaransa bakurikiranyweho ibyaha bagize muri jenoside baburanishwa. Rero umuryango w'abanyarwanda batuye mu Bufaransa ukaba uzakora ibishoboka byose nk'uko wabikoze kugera ubu. Iya dosiye turimo kuva imyaka myinshi tuyirimo dufatanya n'abandi kugira ngo ubucamanza butangwe. Tukaba rero tuzakomeza nk'abanyarwanda batuye mu Bufaransa nka Communauté Rwandaise de France kugira ngo icyo gitangiwe kisozwe neza, ubucamanza butangwe, uriya mugabo n'icyaha kimuhamye abihanirwe nk'uko amategeko abiteganya. Izo ndumva zari message eshatu numvaga, ibitekerezo bitatu byari biri muri iyo message. Murakoze cyane Maître. Nagira ngo nibutse ko Ukibaruta Laurent yavukiye i Musange muri 1944, yabaye prefecture ya Gikongoro nk'uko mwabivuze kuva tariki ya 4 Nyakanga 1992 kugeza muri Nyakanga 1994. Yabanje no guhungira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Centrafrica mbere yo kwerekeza mu Bufaransa, aho yageze muri 1997 akajya gutura mu gace ka Troyes. Ibirego bimushinjwa byatangiye muri 2000 ndetse ashakishwa n'urukiko rwa Arusha rwari rwarashyiriweho u Rwanda TPIR, rwamushinjaga kuba yarategetse interahamwe kwica Abatutsi. Ibyo ni ukugira ngo abantu bumve impamvu y'urubanza rwe, y'uwo ari we muri make. Nagira ngo rero tugaruke no ku bijyanye n'Ubufaransa n'u Rwanda. Mu minsi ishize mwabonye urugendo rwa Perezida Emmanuel Macron mu Rwanda n'urugendo rwa Perezida Paul Kagame mu Bufaransa. Ese izi ngendo, ibi biganiro, ibintu byose byakozwe mwabikurikiye mu buryo bwimbitse nk'umwe mu bagize Communauté Rwandaise de France, nk'umwe mu bagize ababuranira abanyarwanda aho ngaho mu Bufaransa, amadosiye menshi urayazi. Ku bijyanye n'ubutabera, urabona izi ngendo, ibi biganiro hagati y'abaperezida bombi, hagati y'ibihugu byombi, wabibonye ute? Bizatanga umusaruro mu kazi kanyu nk'abanyamategeko? Bizatanga umusaruro pe, icyo ni ikintu twizeye kandi cyatangiye no kugaragara, kubera yuko ngira ngo abantu bose bazi ko kugira ngo ubutabera bubeho bisaba ubushake bwa politiki. Ubushake bwa politiki rero bwatangiye kugenda bugaragara. Hari imanza nyinshi, hari ibirego byinshi byari byaratanzwe, byakomeje kugenda bitinda cyangwa se ntibigire n'icyo bikorwaho, kugeza ubwo nyuma y'aho Perezida wa Repubulika y'u Rwanda agira uruzinduko hano mu Bufaransa akaganira na mugenzi we Emmanuel Macron. Icyo gihe nibwo Emmanuel Macron yemeje yuko agiye guha ingufu nyinshi ku rwego rwa parike rukurikirana abantu bakurikiranyweho ibyaha nka biriya. Kuva rero icyo kintu yacyemeza, yakwemera ko agiye guha, ko Perezida Macron yemeye ko agiye guha ubushobozi kongerera ubushobozi urwo rwego, ibintu byahise bigaragara ko urwo rwego rugize ingufu, ko rutangiye gukora imanza nyinshi, dosiye nyinshi zigenda zavansa. Ibyo rero bikaba biterwa nyine n'ubwo bushake Perezida Macron yagize hamariye kugirana ibiganiro na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Ku bwanjye rero nkaba mbona ibyo ntari ibintu bizakomeza kugenda bitera imbere. Icyo ni igikorwa ni icya mbere twabonye deja, ariko ubwo deja byabivuze mbere yuko ajya mu Rwanda. Perezida Macron none ubu yagiye no mu Rwanda, akaba yarikuze ijambo ryiza avuga ko yemera uruhare Ubufaransa bwagize muri jenoside yakorewe Abatutsi. Akaba yaranongeye gushimangira yuko ubutabera ari ngombwa kugira ngo uruhare rw'Ubufaransa, kugira ngo hagire igikorwa nyuma. Kwemera uruhare rw'Ubufaransa ntibihagije gusa. Mu magambo ye yaravuze ati kwemera uruhare Ubufaransa bwagize bivuga yuko n'ubutabera bugomba gushyigikirwa. Ibyo rero akaba numva ari ibintu azakora nk'uko n'ubundi yabikoze, ko n'ibyo yari yemeye mbere yarabikoze. Ku bwanjye nkambona ibyo bizagira akamaro kanini, kubera imanza zitinda kubera nta ubushobozi parike abakurikirana bafite buhagije. Bafite akazi kenshi ko gukora, bafite imanza nyinshi, leta itabahaye rero ubushobozi buhagije, izo manza zakomeza gutinda. Ubwo Perezida Macron rero amaze nk'uko yabyemeranyijwe mu biganiro ajyanye na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda,
tukaba twumva ko ibyo biganiro bagiranye bizafasha kugira ngo izo manza zibashe kwihuta ubwo perezida Macron azatanga leta y'Ubufaransa izaha ingufu n'ubushobozi bwinshi urwego rushinzwe gukurikirana abo bantu n'ubucamanza kugira ngo babashe kubaburanisha. Murakoze cyane Maître Gisagara. Hari n'andi makuru avugwa yuko Kabuga yaba yarangiwe kwemererwa ko ari inapti mu kuburana, udashoboye kuburana kubera wenda izabukuru cyangwa uburwayi. Ibyo bintu twagiye tubisoma mu makuru menshi atandukanye, bimeze gute nk'amwe mu bikurikiranira hafi? Oui. Ni ibintu alors Kabuga effectivement abamuranira basabye yuko urukiko rureka kumeza kumuburanisha ko dosiye ahagarara kubera ko bavuga ko ageze mu zabukuru ko atakiri capable yo kuburanishwa. Noneho n'icya kabiri basabye yuko anatanda wenda n'ibyo cyemezo kidafashwe yaba afunguwe kubera impamvu z'uburwayi afite. Ibyo rero urukiko rwabitesheje agaciro ruvuga ko rutabyemeye, ariko icyo ni ikintu cyo kwitonderwa kandi tugomba gukurikiranira hafi kubera yuko urukiko ntabwo rwavuze yuko icyo gisabwe rucyanze burundu. Rwavuze yuko hakiri kare kugira ngo rucyemere cyangwa se rutacyemera. Ni ukuvuga ko icyo cyemezo cyafashwe cy'urukiko cyo gutesha agaciro ubwo busabe bw'ababuranira Kabuga kitarangiriye aho ngaho, kirangirira aho ngaho uyu munsi, ariko ntibizababuza kongera gutanga ikindi mu minsi igiye kuza. Imwe mu mpamvu yatumye urukiko rufata icyemezo nuko rwavuze ko hari expertise yasabwe, expertise médicale itarasohoka, akaba rero bategereje ko iyo expertise yaza. Hari ubwo wenda expertise yaza ijya wenda ishimangira ibyo parike ivuga cyangwa se ishimangira ibyo ababuranira Kabuga bavuga. Niyo mpamvu tugomba kubikurikirana hafi kugira ngo tuzamenye neza icyemezo urukiko rufashe, bitazavaho twumva ko Kabuga atagikurikiranye ngo asubize ubucamanza ibyo akurikiranyweho. Hari n'andi makuru yasohotse avuga yuko umwe mu bana be yimwe naturalisation ubwenegihugu bw'Ubufaransa. Nabyo bigenda bigaruka mu bitangazamakuru kuri famiye y'uyu mugabo Kabuga Félicien. Byo bivuga iki? Oui, ibyo nabyo ni kimwe mu bindi bigaragaza yuko umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa ugenda uhinduka, ko attitude Ubufaransa bwari bufite par rapport y'abantu ari abagize uruhare muri jenoside cyangwa se abafasha abagize uruhare muri jenoside, ko iyo attitude y'Ubufaransa igenda ihinduka pe. Urabizi, iyo usabye naturalisation mu Bufaransa hari ibintu byinshi bareba kugira ngo babe bagwa ubwenegihugu bw'Ubufaransa, harimo no kureba ko uri inyangamugayo. Kuba rero umwana wa Kabuga baramwimye naturalisation kandi ubundi ari umuntu ufite amafaranga, wize amashuri, uri aho ngaho, ubundi bakagombye kuyiha, kikaba ari ikintu nanone kitugaragariza yuko attitude y'Ubufaransa itakiri nk'iya mbere. Bakaba nkeka ko nyine babonye ko uruhare yaba yaragize mu guhisha papa we wari ukurikiranyweho ibyaha bya jenoside, akaba ari ikintu wenda kiba kigaragaza, cyaba cyaragaragaje ko atari inyangamugayo, akaba ariyo mpamvu wenda bamwangiye iyo naturalisation yasabaga. Iki kikaba ari ikindi kintu gifatika kigaragaza yuko ibyo tuvuga ko twishimiye muri attitude y'Ubufaransa ari ibintu atari ibyifuzo byacu gusa, ahubwo bitangiye kugenda bijya mu bigaragara, ari element concret igaragaza iyo changement attitude y'Ubufaransa. Tukaba twumva ari ibintu byo kwishimira, ariko nyine bitatuma dutera hagati mu ryinyo ngo tuvuge ngo twageze iyo tujya. Oya, intambara nk'uko ugize kubigaragaza mu kanya navuze kuri ya Twitter yanjye, intambara iracyakomeje. Ntabwo ibintu biragenda bijya mu buryo, ariko ntabwo twakwicara aha ngaha ngo tuvuge ngo ibintu byararangiye ngo dutere hagati mu ryinyo. Ifuko dukomeza tugakomezaho umuhate, tukomeza kotsa igitutu bari abantu kugira ngo ibyo tumaze kugeraho bitazavaho bisubira inyuma. Aribyo wise un havre de paix, un endroit où on se sent en sécurité. Donc ntabwo bikiri ibyo ngibyo. Ntabwo bikiri ibyo ngibyo kabisa. Ndumva n'ubwo bwose ntaganire nabo ngo numve icyo batekereza, ariko sinshidikanya yuko muri bo
bamaze kumva ko hano hantu atakiri muri paradizo, wenda ahubwo wabona bagiye no mu bindi bihugu, ariko isi ni ntoya, isi no mu Bufaransa ntabwo bari bazi ko umuntu yazahabafatira, wenda n'ahandi bazajya hose umuntu yazahabasanga, ubutabera bwazahabasanga. Mu gusoza rero Maître Gisagara, nagira ngo mubaze ibibazo bibiri hanyuma dusoze, kuko niwo mwanya uboneyeho nyuma y'amateka yanditswe hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa, ukaba umwe mu bari mu mwanya mwiza kugira ngo babe bansubiza iki kibazo cyangwa se iyi analyse ngiye kuha. Wumvise ijambo rya Perezida Macron mu Rwanda kuri Memorial ya Kigali, ukumva n'ijambo Perezida Paul Kagame nawe yavuze uwo munsi, cyangwa se mu biganiro bagiranye n'abanyamakuru. Wowe nk'umunyamategeko, nk'umuntu uri mu bihugu byombi, umunyarwanda, umufaransa ukorera mu bihugu byombi kandi mu kazi katoroshye k'ubutabera, k'ubucamanza, nagira ngo nkubaze izo disikuru zombi wazivugaho iki mu magambo make? Ikintu nazivugaho cya mbere ni uko, cya mbere na mbere numva ni uko zombi ari amateka. Disikuru nka ziriya zikomeye, zivuga amagambo akomeye nk'ariya, ntabwo ari igihe cyose umuntu azibona. Wambajije nk'umunyarwanda uba mu Bufaransa se nk'umufaransa n'umunyarwanda même temps, ndashaka guha urundi rugero rwa disikuru mubona iyo iheruka kubaho yavuzwe na perezida w'Ubufaransa, ifite ingufu nka ziriya. Hashize imyaka irenga 20, disikuru yakozwe mu 1995 na Jacques Chirac, ubwo yemeraga uruhare rw'Abafaransa mu gufata abayahudi kugira ngo bashyikirizwe Ubudage, muri Repubulika Nazi y'Ubudage mu ntambara ya kabiri y'isi yose. Ibyo bintu nabyo byabaye imyaka myinshi cyane. Leta y'Ubufaransa ntiyabyemera officiellement, kandi ari abapolisi bayo bagize uruhare bafatanyije n'abanazi kugira ngo bafate les juifs bari hano mu Bufaransa. Icyo gihe rero nibwo Perezida Jacques Chirac wari perezida w'Ubufaransa icyo gihe yagize courage nk'iyo Macron yagize ku itariki 27 z'ukwezi gushize mu Rwanda, akavuga yeruye ati nemeye uruhare leta y'Ubufaransa nka leta yagize mu gufata abayahudi bari muri kino gihugu, kandi ikabikora ifatanyije na leta y'Ubudage y'abanazi. Rero ni gake cyane abaperezida bagira courage yo kwemera ikintu nk'icyo ngicyo, uruhare rukomeye rw'igihugu cyabo. Nkaba numva rero ni amateka ku Bufaransa, ni amateka ku Bufaransa, kuko urumva hashize imyaka myinshi, byafashe imyaka irenga kuva muri 1945 kugera mu 1995. Urumva imyaka byafashe kugira ngo Ubufaransa bwemere ubwo ruhare rwabwo muri jenoside y'Abajuifu. Noneho kugira ngo rwemere uruhare rwabwo muri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda bifashe gusa imyaka 27. Mvuze gusa ni imyaka myinshi yego, ariko ugereranyije n'ibyabaye ahandi, nicyo kitwereka yuko ari ikintu gikomeye cyane. Nanone wambajije kuri disikuru zombi, donc hari disikuru ya Perezida Macron avuga ko ari amateka, na disikuru ya Perezida w'u Rwanda nawe havuga ko ari amateka, kuko nawe ubwe yabwiye Perezida Macron amubwiza ukuri ko Abanyarwanda, amwumvisha yuko amagambo avuze ari amagambo akomeye, ko ari amagambo ahindura attitude Ubufaransa bwari bufite par rapport y'ibihugu bya Afurika n'ibindi bihugu biri mu nzira y'amajyambere. Nkaba numva ari vraiment des discours zombi zikoze amateka, non seulement hagati y'Ubufaransa n'u Rwanda, ariko no mu bihugu byo muri sud par rapport y'ibihugu by'i Burayi. Icyo ni icya mbere, donc nkaba numva ko ari amateka. Ikindi cya kabiri numva navuga nakwishimira nanone, noneho kuvuga gusa franco-français, ni ubwa mbere nanone hano mu Bufaransa wabona abantu bari ahangaha bavuga bati batangira kumva ibyabayeho mu Rwanda, ko kugira kuri uyu munota ubundi hari abantu, hari imirye zitandukanye, harimo bamwe bajyaga bavuga jenoside ariko bakayivuga, bamwe bakavuga d'abord babanje kutayemera, ubundi batangira kuyemera, noneho batangira no kugenda baruma bahuha, bakavuga ngo habayeho jenoside, ariko jenoside ariko kuva disikuru ya Perezida Macron yabaho
ni nk'aho yabaye urushinge yateye abantu de media za hano mu Bufaransa. Biri très rare muri iyi minsi kongera kumva les discours négationnistes twumvaga ngo uzumve mu binyamakuru bikomeye. Ba Hubert Védrine bari barigeze akaraha kajya hehe mu binyamakuru ahangaha, ari abantu bicara bavuga les discours ziri négationnistes, zivuga double génocide n'ibindi. Abo kuva President Macron yagira rya jambo mu Rwanda, nta muntu wongeye kubaha ijambo mu binyamakuru bikomeye. Basigaye bajya gushaka ibinyamakuru bya extreme droite, utunyamakuru dutoya n'ubundi dusanzwe tuvuga ibintu bidafatise, niho basigaye bavugira. Nkaba numva rero aya magambo yavuzwe n'abo perezida n'amagambo kabisa y'amateka, ndumva cyo kintu ngiye nasigaranye ku bwanjye, nkaba numva ari ikintu kizakomeza kuvuga imyaka myinshi. Ikindi nakongeraho abantu batakagombye kwibagirwa ni ukureba uburyo hano politiki hano mu Bufaransa ikorwa, n'uburyo perezida wa repubulika nubwo se perezida wa repubulika bimugora gufata ibyemezo, cyane cyane ibyemezo byangaje igihugu paraporo y'ikindi gihugu, cyane cyane mu gihe nk'iki ngiki turi kwitegura amatora. Perezida wa repubulika Macron, perezida wa repubulika hano mu Bufaransa, muzi ko ntabwo arabivuga, ariko abantu bose bazi ko azongera akiyamamaza mu mwaka utaha. Akantu kose yakora aramutse agize akaereri yakora, byanze bikunze bazakamuryoza. Kugira ngo rero yiyemeze nka perezida uri hafi kwiyamamaza, avuga ati ngiye kwemera uruhare rw'Ubufaransa mu kintu muri jenoside. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukwemera uruhare rw'Ubufaransa wenda ngo mu gutwika ishyamba cyangwa se kugira gute, no, ni uruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yatumye hapfa abantu bagera kuri miliyoni. Ni ikintu gikomeye, bikaba ari ibintu byasabye ingufu nyinshi we yabashije kugira nk'umuperezida mushyashya udafite aho ahuriye n'ibyo bintu byakozwe muri kiriya gihe. Abaperezida bagiye basimburana bose kuva kiriya gihe, nta n'umwe wigeze atinyuka kugira izi ngufu kugira izo ngufu kubera navuga ibintu bibiri. Icya mbere, bose babaga swat bavuye mu ishyaka parti ya socialiste, swat bavuye muri UMP ariyo parti de droite. Ayo yombi akaba yari ku butegetsi mu 1994. Urumva nubwo umuperezida wavuga ngo ngiye ku giti cyanjye ntabwo nagize uruhare muri jenoside mu bafashe ibyemezo mu gihe cya jenoside, ariko babaga bafite abo bakorana nabo, babafite ingufu, bafite bahuriye nabyo, ku buryo bose bagiye babitinya. Na perezida Sarkozy wigeze kugira ingufu nkeya zo kuvuga ngo habayeho aveuglement, akagira icyo avuga cyagiye mu Rwanda, nawe byamusabye ingufu zikomeye. Ariko perezida Macron aho aziye, we ni umuntu wari ukiri mutoya, ishyaka rye ntaho rihuriye na parti de droite cyangwa se la parti de gauche. Uzi ko we avuga ko ari ni de droite ni de gauche. Bikaba byari ibintu byatumye abasha kugira liberté yo gutuma afata iyo risque, ko ni risque politique kuri we kuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo. Bikaba rero ku bwanjye navuga ko ni nabyo perezida Kagame yamubwiye ati ibi bintu bisaba courage nyinshi, kuko yagize vraiment courage nyinshi, bikaba byaratewe nuko n'uwo ari we, kandi ari umuntu nkeka ko kuri we ari sincere. Ibyo yavuze irapezeremo, ashaka uburyo yavuga ukuri kumuri ku mutima, ariko nanone arebye uko abamurwanya hano muri politike bazabifata. Haba rero numva ari ikintu kabisa tugomba gufata en consideration. Ntabwo ari ikintu yakoze bimutunguye, ngo ni ibintu yateguye, byamufashe ingufu nyinshi kugira ngo abashe kubikora, bimusaba courage nyinshi. Akaba nabyo perezida Kagame yibukije avuga ati ibyo bintu bisaba courage, kandi kuko bisaba courage kuko arebye nabi bishobora kumugaruka mu matora agiye kuza. Ariko nkaba nkeka ko Kagame yabikoze, yabitekereje kandi yabyitwayemo peut-être mu buryo bwiza, ku buryo numva ku bwanjye tukanifuza ko nta ngaruka bizamugiraho. N'ikindi kintu yakoze kidasanzwe abantu benshi babagarukaho ni kwiyadresa, kubwira abacitse ku icumu rya jenoside y'Abatutsi, ari bo abwira. Icyo nacyo ni kigaragaza yuko afite yumvise ikibazo cy'u Rwanda uko kimeze. Amagambo ya mbere yayabwiye aba victime cyangwa se ababakomokaho. Urumva icyo ngicyo, kandi nibo ba mbere bari concerne. Ntabwo bwa mbere yahise ajya muri politiki. Ikintu cya mbere, amagambo ye ya mbere yari adressé ku bantu bakorewe jenoside cyangwa se abarokotse, ari abayikorewe, ari abo en fait les premiers mots s'adressent aux victimes,
cyangwa se rescape. Icyo ni ikintu kigaragaza yuko yumvise ikibazo uko kimeze. N'ubu bwose ku bwanjye hari akantu kabemoro narenzaho, kuko hari aho yahise amaze kubivuga navuga yuko ngo bitigeze byanduza intwaro z'abafaransa cyangwa se amaboko y'abafaransa. Ku bwanjye ndumva byari kuba byiza kurushaho iyo avuga gusa abavictime, ntajye kumeranja by'abavictime n'iby'abasirikare b'abafaransa ngo abahanagureho icyaha. Ariko icyo turotona numva cyane essentiel ni uko amagambo ye ya mbere yayadresheje ku bavictime, nkaba numva ari ikintu nacyo umuntu yakwishimira, hari cyiza kigaragaza yuko ikibazo yacyumvise uko giteye, kandi ko ari umuntu koko vraiment sensibilité ye yarayigaragaje. Nkaba numva ari ikintu twagombye kwishimira no kumushimira. Mu bihe bibanziriza izi ngendo yanakiriye kandi ibuka umufaransa. None ibyo yakomeje kugenda agaragaza yuko ari umuntu, ni umuntu politiki arayizi, ntabwo yagenda akora etape par etape. Yarabanje akora d'abord discours, mu madiscours mu byo yagendaga avuga ntiyaburaga ahantu ashyiramo akajambo ko kuvuga, ko kugaragaza yuko responsabilité ubufaransa bwagiye bugira na kera na kare we atazayica ku ruhande. Icyo ni icya mbere. Etape yakurikiyeho ko ari ukwakira abayobozi bayibuka. Icyo agikora ku mugaragaro, arabakira, ntiyabakiriye yihishe, yabakiriye ku mugaragaro, avuga amafoto arafatwa, abivuga muri communiqué yuko yakiriye abayobozi bayibuka. Ari nabwo yavuze ibyemezo agiye gufata kugira ngo jenoside yakorewe abatutsi itakomeza kuba impine hano mu Bufaransa. Nyuma yaho yashyizeho umunsi wo kwibuka. Muzi ko Ubufaransa ari kimwe mu bihugu bikeya byafashe officiellement umunsi wa le 7 juillet, bakagira umunsi wo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Le 7 avril. Le 7 avril, pardon, le 7 avril. Ukaba urumva nayo ari décision ikomeye yafashe. Nuko noneho nyuma noneho afata cya cyemezo cyo kujya mu Rwanda. Yari yabanje gukora rapport du clair iza deja imaze kugira ngo atazavuga ati ngewe ni ibintu ngewe nka Macron nkavuga ni ngo Ubufaransa bwagize uruhare. No, yashatse ko bibanza kuvugwa n'aba expert, noneho akazagenda avuga ati dore ibyo mvuga mfite aho mbikura, hari aba expert independent babivuze. Ibyo rero nyine nkaba numva ari ibintu bigaragaza ko ari umuhanga, kandi ko ibintu bye yari yabishyize mu buryo, nkaba numva ari nayo mpamvu ahubwo bidukonvenka yuko atari ikintu yavuze yirurutsa, ko n'ibintu byaturutse na kera na kare, akagenda abishyira mu buryo etape par etape. Ntazi no kwiyerurutsa ngo avuge ngo mbasabye imbabazi gutya gusa, ngo avuge ngo okay mbasabye imbabazi birarangiye. Voilà. Bon, ntabwo yavuze amagambo ngo mbasabye imbabazi ngo abyerure, nacyo nkumva ari cyo umuntu yaregreta, ariko yabivuze mu buryo bwe nka perezida. Voilà, yabivuze dans la limite ashobora kuvugamo nka perezida uri hafi yo kwiyamamaza. Nika ko banemeye mu Faransa nuko mu mfashanyigisho hashyirwamo amateka ya jenoside yakorewe abatutsi. Oui, ibyo yabivuze, yes, ibyo ni yanabivuze kera akimara kwakira abayobozi bayibuka. Iki gihe yahise abivuga, yahise avuga yuko agiye gukora ku buryo jenoside yakorewe abatutsi nayo yigishwa mu mateka y'Ubufaransa. Ubundi amateka y'Ubufaransa yigishwa mu ishuri ni amateka ubona ari image en fait, bavuga ibintu byiza gusa, bitababangamiye, ntabwo babyigisha abana, kandi ugasanga biteza ikibazo nyuma. Ntabwo ari ikintu twari twihariye gusa nk'Abanyarwanda, n'abandi bantu bandi, hari Abalgerien n'andi mateka yose, ari byo Napoleon yakoze bitari byiza, byose ntabwo abantu babyigishwa. Icyo gihe yemeje yuko bigiye kujya mu mashuri abantu bakajya biga amateka yose atabogamye, atagoretse. Ubu rero byaratangiye gahoro gahoro, natwe nk'Abanyarwanda tuya no mu Bufaransa mu masosiyasiyo turimo, tujya tugira ingendo mu mashuri, tukaganira n'abana, tukabasobanurira uko jenoside yakozwe, tukabasobanurira aho yaturutse, aho yavuye, n'uburyo umuntu yakora kugira ngo ayirinde, n'uburyo umuntu yakora kugira ngo yirinde negationisme. Ibyo bikaba numva ari ibintu byiza cyane, ko l'éducation niyo l'essentiel en fait. Hari ubutabera yego, ariko hari na education, kuko hari abantu benshi ubona en fait bashobora gukora negationisme cyangwa se bagashyigikira abajenosideri kubera kutamenya en fait, kuko batamenya, batazi ukuri. Kwigisha rero nkaba numva ari ikintu cy'ingenzi. Aha kandi nibagiye kuvuga mu kanya kuko tumaze kuvuga ijambo yavuze mu Rwanda, ntitwibagirwe yuko ajya kujya mu Rwanda yanasabye kujyana n'aba rescape.
n'abantu ntabwo yafashe kuvuza ngo ngiye ngo ndamanutse gusa ngo njyanye n'aba ofisiye b'abafaransa oya kugira ngo muzi ko yajyanye hari uriya mudepite we ufite d'origine rwandaise umwana warokotse jenoside ariko yanajyanye n'undi mukobwa witwa Annick Kayitesi akaba ari umwana w'umuresikape w'i Butare wanditse cyane ku mateka ya jenoside bakaba baragiye baganira nkaba nkeka ko niyo disikuru yavuze ashobora kuba afite influence yaba wenda ikiganiro yagiranye nabo kuko yaganiriye nabo bamubwira amateka yabo bamubwira icyo bamutegerejeho nk'abaresikape ba jenoside nkaba nkeka ko ibi byose bitugaragariza bidusobanurira uburyo yabashije kumva amagambo yo gukoresha n'uburyo yiyaderesheje ku baresikape kuko yarabiyegereje bamubwira ukuri ko kumeze. Icyo nakongeraho nanjye ni uko biragaragara ko yagiye aho umwanya kumva guhera yakwakira abo muri Ibuka France n'urugero utanze mu kanya ni umuntu umaze kugira ubunararibonye muri komunikasiyo ijyanye n'urwego arimo. Nibyo kabisa. Maître Gisagara Richard rero ndumva twahagarukira aha ngaha twasoza iki kiganiro tugiranye kirimo amakuru menshi atandukanye muduhaye mutugejejeho nkaba rero nkwifurije umugoroba mwiza Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde naho ubutaha. Murakoze Maître. Murakoze Karima mwakoze kuntumira nkaba ngushimiye ikiganiro tugiranye namwe Imana ikomeze ibarinde. Muramuke. Murakoze.